Mu buzima tubayemo bwa buri munsi hari imyitwarire myinshi idutandukanya ibitsina byombi, abahungu n'abakobwa. Gusa ariko bidakuyeho ko iyo myitwarire ushobora kuyivukana uri umuhungu ukavukana imyitwarire y'abakobwa aba bita cyabakobwa, cyangwa se ukaba uri umukobwa ukavukana imyitwarire y'abahungu aba bita cyabahungu. Umubwirwa n'iki? Ni cya gihe uba ubona akora imyitwarire y'abahungu kandi ari umukobwa, cyangwa se ukabona akora imyitwarire y'abakobwa kandi ari umuhungu. Muri iyi video rero ngiye kukwereka imyitwarire y'abakobwa bagira noneho y'ibanga baduhisha, baba badashaka ko abahungu bayimenya, ariko iyo myitwarire mu by'ukuri akaba ari yo banga ryabo, ikaba bayihisha cyane abahungu kubera ko iyo myitwarire itandukanye n'iy'abahungu cyane, nta naho bihuriye, bo bagahitamo kuyihisha kugira ngo hatazagira undi muntu ubasha kuyibona. Ariko ab'umutima woroshye ntago bajya bakunda kwihisha, bahita babigaragaza, ariko abakobwa benshi bino bakunda kubihisha. Munyemerere rero muri iyi video turebe iyo myitwarire abakobwa bahisha uko ari 12, turebe uburyo ki ibahangayikishamo, turebe n'uburyo ki iyacu ibabangamiramo. Banza ukore subscribe wowe utarakanda subscribe, urakinge ino video kugira ngo tuzajye tubasha kubana no mu zindi video zizagenda zikurikira. Ikintu cya mbere abakobwa batandukaniyeho n'abahungu ni iki? Ikintu cya mbere abakobwa batandukaniyeho n'abahungu, abakobwa ntago bakunda kuvuga ibishegu nk'uko abahungu bavuga ibishegu. Ni urugero cyagiye abakobwa baba bari kuganira, ibyo baba baganira bitandukanye n'ibyo abahungu baganira. 90% y'abahungu bari kuganira akenshi baba bari kuganira ku bishegu, abenshi baba bavuga ibishegu kandi bakabivuga birekuye, bakabivuga ubona nta kibazo cyabyo. Ariko abakobwa bo bagira ipfunwe ryo kuba bavuga ibishegu niyo baganira cyangwa se bari mu bindi bikorwa. Gusa ntibikuyeho ko nabo bajya bicara bakaganira ibishegu ku giti cyabo, ariko ntago babikora cyane nk'uko abahungu babikunda. Rero umukobwa iyo uje kumuganiriza ugatangira kuvuga imvugo zirimo ibishegu, ugatangira kumuganiriza ibintu by'ibishegu, uba ugiye kumubangamira cyane. Ni hahandi utangira kubona umukobwa yagusuzuguye, ni hahandi utangira kubona umukobwa uko yagufataga byatangiye kugenda bihinduka, bitewe n'uko abakobwa banga kumva ibiganiro by'ibishegu. Gusa si 100% y'abakobwa bose, hari ababikunda, ariko 90% y'abakobwa ntago bakunda kuganira ibishegu nk'uko abahungu babikunda. Ndahamya ko 100% cyangwa 99% y'abahungu bakunda kuganira ibishegu. Bitandukanye n'abakobwa, abakobwa ntago bakunda kuganira ibishegu nk'uko abahungu babikunda. Nimba rero ufite umukobwa muri inshuti, nimba ufite umukobwa ukunda, uzajya wirinda kumuganiriza ibishegu cyane, utari wamenya nimba bikunda cyangwa atabikunda. Ariko 90% y'abakobwa ntago bakunda kuganira ibishegu nk'abahungu. Ikintu cya kabiri abakobwa batandukaniraho n'abahungu, ariko icyo kintu bakaba abakobwa bagihisha cyane, ni ukugira amatiku. Bizakugora kuba wabona umukobwa udakunda amatiku, bizakugora kuba wabona umukobwa udakunda ahantu hari ibiganiro, bizakugora kuba wabona umukobwa udakunda kumviriza inkuru, gossiping n'ibindi. Abakobwa bakunda amatiku cyane, bakunda ahantu haba hari ibiganiro bivuga ku bandi, bakunda ahantu haba hari inkuru zishyushye. Abakobwa bakunda kumviriza ni inkuru yaba zimureba cyangwa zitamureba. Icyo ngicyo gitandukanye n'abahungu. Ntago uzigera ubona umuhungu ukunda ibintu by'amatiku cyane, cyangwa se ngo usange ajya ahantu kumviriza inkuru zitamureba, cyangwa se ngo usange akunda ibintu twabyita gossiping. Abakobwa rero bakunda amatiku cyane ugereranyije n'abahungu. Bidakuyeho ko hari n'abahungu muri iki gihe basigaye bagira amatiku, ariko tuzi ko uwo ari umuco w'abakobwa.
abakobwa benshi uwo muco barawugira ariko barawuhisha cyane, kuko ntabwo wabwira umukobwa akagira amatiku ngo mube mugire inshuti. Rero nimba ushaka ko umukobwa mubana neza, jya ushaka utuntu tw'udustori uza kumubwira, kuko abakobwa bakunda inkuru, bakunda utuntu tw'udutiku. Ushaka utuntu tw'udutiku twabaye utumubwire, inkuru, ibiganiro n'ibindi. Nibyo abakobwa bikundira, bitandukanye n'abahungu cyane. Abakobwa rero bakunda amatiku, bakunda kumviriza, bakunda inkuru n'ibindi bijyanye n'ibyo ngibyo. Ikintu cya gatatu abakobwa bakunda batifuza ko wowe umenya nk'umuhungu kandi kigutandukanya nawe, abakobwa bakunda umuntu ubitaho. Abakobwa bakunda umuhungu ubitaho, yaba umuhungu yaba umukobwa mugenzi we. Abakobwa bakunda umuntu ubitaho cyane, umuntu ubereka ko abitayeho, umuntu umuvugisha buri kanya, message, bya bindi byose bimugaragariza ko wamwitayeho. Ahangaha iki ngiki n'abahungu basa nkaho benda kugihuriraho n'abakobwa, ariko ntago ari 100%. N'abahungu abenshi bakunda umukobwa ubitaho, bakunda umukobwa ubahamagara, umukobwa ubandikira message, umukobwa umwereka ko amwitayeho, ariko abakobwa babakubye inshuro ebyiri kuri ibyo ngibyo. Umukobwa iyo wamweretse ko umwitayeho, message za buri kanya, ukamwereka ko ari we muntu witayeho cyane, umukobwa arabikunda. Nta kindi kintu abakobwa bakunda nk'icyo ngicyo. Umukobwa wamweretse ko umwitayeho, ukamwereka urukundo rwose, ukamwereka ko muri kumwe, aho ushaka hose wahamujyana. Gusa ariko bitandukanye n'umuhungu. Umuhungu iyo umweretse ko umwitayeho cyane, ukamwereka ko ukagumya kumwitaho cyane, umwereka ko umwitayeho, atangira gukeka ibintu byinshi. Atangira gukeka ko hari ibintu ushobora kuba ushaka kumujyanamo, agakeka ko hari ibintu bitari byiza, cyangwa se hari ikindi waba umukeneyeho, akabigiraho impungenge cyane. Bitandukanye n'abakobwa. Umukobwa we iyo wamweretse ko wamwitayeho, arabikunda cyane, nta kindi kintu yabitekerezaho. We icyo abareba n'uwo mwanya nibyo yikundira. Abakobwa benshi bakunda umuntu ubitaho. Ikindi kintu cya kane abakobwa bahisha cyane, abakobwa bahisha ko bakunda abahungu bari seriye, ariko nanone kuba seriye cyane ku mukobwa bishobora gutuma akwanga. Iki kintu ugitandukanye. Abakobwa bakunda abahungu bari seriye, ariko nanone kuba seriye cyane ku mukobwa bishobora gutuma umukobwa akwanga. Abakobwa ntabwo bakunda wa muhungu uri seriye, wifunga cyane, ushobora gutuma aba bored mu gihe bari kumwe. Abakobwa ntabwo bakunda type y'uwo muhungu umeze gutyo, ariko ntabwo umukobwa yabikubwira, arabyigumanira paka ukabona mutandukanye bitewe n'ukuntu uri seriye cyane, ukabona yisangiye wa muntu uhora yasamye. Abakobwa rero abashaka ko nimba avuze story, kabone niyo iyo story yaba idasekeje, abashaka ko uyiseka. Umukobwa nuzabona ari guseka muri kumwe, niyo waba ubabaye, niyo waba udashaka guseka, nawe uzajya useka. Nibyo abakobwa bakunda, ariko ntabwo yapfa kubikubwira, barabihisha cyane. Umukobwa nakubwira story rero, ntuzigire seriye ngo gumye ukunje mu isura. Story yose yakubwira, yabisekeje yabidasekeje, nawe story nk'uko ayikubwiye nawe uzajye uyiseka. Ntabwo umukobwa azigera akubwira ko yanga umuntu uri seriye cyane. Ikizabikubwira nuko uzabona mudahuza, bitewe nuko utuma aba bored mu gihe muri kumwe, ugira seriye cyane, azagenda agabanya umubano mwagiranaga, bitewe nuko ugenda umubangamira mu buseriye bwawe. Abakobwa rero bakunda umuhungu uri seriye, ariko bidakabije cyane. Iki kintu abakobwa baragihisha, bagihisha abahungu cyane. Ikintu cya gatanu ni ikihe rero? Ikintu cya gatanu, umukobwa numusura akagutekera, cyangwa se yagusuye akaba ari guteka, uzamenye ko usobanuye byinshi kuri we, kuri uwo mukobwa. Kuko abakobwa benshi bitewe na makeup baba bakoze, bitewe n'ukuntu baba bashaka gusa neza, ntago ibintu byo guteka babikunda cyane. Nusura umukobwa ukabona aragutekeye,
ukabona kabone niyo yaba ari duke, kabone niyo yaba ari agacyayi, ariko ukabona arabigukoreye, uzamenye ko uwo mukobwa usobanuye byinshi kuri we, ariko ntabwo azigera abikubwira. Nakora icyo gikorwa rero muri wowe uzahite wibuka bino nkubwiye ko usobanuye byinshi kuri uwo mukobwa, ariko ntabwo yabikubwira, ahubwo we abikora mu bikorwa kugira ngo abikwereke. Iki kintu rero abakobwa benshi bakunda kubikora, ariko ntibabashe kuba bakerura ngo babibwire abahungu. Bitandukanye n'umuhungu, biragoye kuba wabona umuhungu wasura ngo agutekere, biragoye kuba wabona umuhungu, sinzi, biragoye. Hari ababikora, ariko ku mukobwa ho bisobanuye ko usobanuye byinshi kuri we. Ikintu cya gatandatu rero, ikintu cya gatandatu, ntuzigere ubwira umukobwa ko nta mumaro afite. Umukobwa ntabwo azigera akubwira ko akwanga, ntabwo azigera kwereka ko akwanga numubwira iryo jambo, ariko ukimara kumubwira iryo jambo azahita agushyira mu mubare w'abantu yanga 100%. Kuko umukobwa, akenshi abakobwa ni abantu bigirira confidence cyane, ni abantu baremanywe confidence. Uzarebe no kugira ngo ujye kumuvugisha udafite confidence ntabwo wabibasha, bigusaba nawe kugira over confidence ukarenza kuziwe, kuko abakobwa ni abantu baremanywe kwigirira icyizere mu bintu byose, bahora na confidence, aba yumva ko ibintu byose yabibasha, yabigerageza. Iyo umubwiye rero ko nta kintu ashoboye, nta kintu amaze, ntabwo azigera kwereka ko akwanga, ariko ni we muntu azahita yanga urunuka. Rero uzirinde kuba wabwira umukobwa ko nta kintu ashoboye, nta kintu amaze. Ahangaha bitandukanye n'abahungu. Umuhungu iyo umubwiye ko nta kintu amaze, nta kintu ashoboye, ni nkaho uba umuteye courage, ni nkaho uba umuhaye imbaraga zo kugira ngo akore cyane, akwereka ko hari icyo ashoboye, hari ikintu nawe amaze, kandi akora uko ashoboye akabikwereka. Ariko iyo ubibwiye umukobwa uba umuciye intege, uba umuhaye kukwanga, uba umuhaye kukubona nk'umwanzi we. Ntuzigere ukora iryo kosa ryo kubwira umukobwa kino kintu. Ikintu cya karindwi rero kidutandukanya n'abakobwa, kandi abakobwa kikaba kibahangayikisha cyane. Abakobwa buriya bahangayikishwa n'imisatsi yabo, bahangayikishwa n'ubwiza bwo mu maso, make-up, kusiga iminwa n'ibindi. Abakobwa benshi usanga icyo ari cyo kintu kibahangayikisha. Ugasanga niba atahangayikishijwe n'umusatsi, ahangayikishijwe na make-up, ahangayikishijwe n'uko isura ye igenda iba mbi. Buriya umukobwa iyo mu maso ye hajemo utuntu tw'udutashi, uduheri n'ibindi, nibyo bintu biba bimuhangayikishije, nibyo bintu bimuhangayikisha mu buzima, bitandukanye n'abahungu. Umuhungu yazana inkovu mu maso, yazana ibiheri, yagira iki, we ikintu kimuhangayikisha no kuba yabona amafaranga, kuba yashakisha uburyo ki yabaho mu buzima bwiza. Bitandukanye n'umukobwa. Umukobwa we ahangayikishwa no kubona isura ye igenda iba mbi, no kubona imisatsi itameze neza, no kuba nta make-up afite. Iki ni ikintu cya karindwi gitandukanya abahungu n'abakobwa. Gusa abakobwa barabihisha cyane, gusa ariko si ku bakobwa bose 100%, hari n'abatabihisha yerura akabikubwira. Ariko bizakogora kuba wabona umukobwa udahangayikishwa n'ubwiza bwe bwo mu maso, udahangayikishwa n'imisatsi. Ikindi kintu cya munani abakobwa bahisha baba badashaka ko wowe muhungu umenya, buriya abakobwa bakunda umuhungu ubagisha inama. Iyo ugishije inama umukobwa arabikunda cyane, kubera ko aba yumva ko umuhaye icyizere, aba yumva ko hari icyizere umubonamo, aba yumva ko hari ubushobozi wamubonyemo, aba yumva ko wamushyize hejuru y'ibindi byose, y'abandi bose. Buriya abakobwa rero bakunda ko umuhungu yabagisha inama kurusha uko umukobwa mugenzi we yamugisha inama. Buriya umukobwa iyo umugishije inama arabikunda cyane, aguhereza n'inama nziza ifatika, yabishyizeho umutima n'ubushake, kubera ko abakobwa bakunda ko abahungu babagisha inama, ariko ntiyabikwereka ko yabikunze, ntiyakwereka ko yabyishimiye, ariko abakobwa bakunda umuhungu ubagisha inama.
Ikindi kintu cya cyenda abakobwa bagira ariko bakunda guhisha, abakobwa bagira umutima woroshye. Ni urugero, habaye nk'impanuka ahantu ubona ko umukobwa bimushokinze cyane kurusha uko umuhungu byagenda, cyangwa se ari nk'ahantu hari abantu bamerewe nabi bakenewe gufashwa, ubona ko umukobwa cyangwa umudamu ari we muntu uhita ugira impuhwe cyane, uhita ugira ubumuntu, ukabona bimukozeho biramufashaho ku mutima, ukabona nyine nawe abyisanishijeho ku buryo afite n'amafaranga yose yayatanga. Ariko abakobwa barabihisha cyane ko ibyo bintu babigira, ariko bagira umutima woroshye cyane ukurikije n'umugabo. Umugabo ashobora no kunyura ahantu habereye impanuka bimeze nabi, akaguma agatambuka akagenda ubona ko nta cyabaye, ariko umukobwa bagira umutima woroshye, ashobora kuvuza induru akikubita hasi ukabona biramurenze mu kanya gatoya. Ariko ntabwo abakobwa baba bashaka kubyerekana, baba bashaka kwerekana ko ari abantu bafite umutima ukomeye bari tafu, ariko bagira umutima woroshye cyane, bibatandukanya n'abahungu. Ikindi kintu cya 10 rero abakobwa bazaguhisha cyane, umukobwa nakubwira ko ababaye, nakubwira ko atameze neza, ariko wamwitegereza mu maso ukabona ntari kurira, nigeze arira, ntabwo bikuyeho ko uwo mukobwa yarize, yagiye ahantu ariherera ararira asuka amarira menshi. Abakobwa nibo bantu bakunda guhisha ko batarize, kandi nibo bantu bagira amarira hafi ukurikije n'umugabo. Abakobwa rero nibo bantu bagira amarira hafi, nibo bantu bakunda kurira, ariko akaba ari n'abantu bakunda kubihisha cyane. Umukobwa n'uzamwitegereza akakubwira ko atameze neza, ukabona amaso yatukuye, ukabona ari kugumya bikubwira ko atameze neza, menya ko uwo mukobwa yarize amarira menshi menshi menshi, ahubwo yabiguhishe. Abakobwa bakunda guhisha ko barize, kandi nibo bantu bagira amarira ya hafi, akantu kose kababayeho baba bagomba kureactinga barira, nta kindi. Umukobwa azaguhisha ko yarize, ariko ukurikije n'umuhungu, abakobwa nibo bantu bagirira amarira ya hafi. Ikintu cya 11 gisatira icya nyuma ku bakobwa bagira ibanga cyane, abakobwa bagira ibanga ko baha agaciro utuntu tworoheje bakorewe n'abahungu. Ni urugero, umukobwa muri kumwe, muri kuganira, muri mudu imwe, ukamukorera akajesite koroshye, ni urugero nko kumusoma ku kiganza, byonyine ako kantu ukoze agahereza agaciro, akabigira ibintu binini, ukabona yabihaye agaciro cyane, bitandukanye n'umuhungu. Umuhungu wamusoma ku kiganza, wakora iki? Izo action nta kintu kuri we ziba zivuze, ashobora kuzihereza agaciro z'uko ari iz'urukundo mukundanye, ariko ntago abihereza agaciro nk'umukobwa. Abakobwa bahereza agaciro utuntu tworoheje, utuntu nk'utwo ngutwo, utugift umuhereza, utugambo umubwira, ibyo nibyo byica umukobwa bitandukanye n'umuhungu. Abakobwa rero bahereza agaciro utuntu duto cyane, utugambo umubwira, utuntu wikora, utuntu umwereka, bitandukanye n'abahungu, kugira ngo umuhungu we azagire ikintu kimwica mu mutwe, niko nabivuga, kiba ari ikintu gikomeye kandi gikaze cyane. Muri ibi bintu 11 twaguteguriye uyu munsi, abakobwa bahisha cyane, bahisha abahungu, icya 12 wumva twaba twibagiwe, umanuke muri komenti nawe ucyandike, bidakuyeho ko hari n'ibindi abakobwa bahisha. Ibi nibyo ingenzi twagiye dutoranyamo, nimba hari ibindi nawe uzi, wamanuka muri komenti ukagishyiramo. Wibuke gukanda subscribe nimba utarayikanda, tuzabane no mu zindi video zikurikira. Ino content bayita imibanire n'abandi, kumenya umuntu, ukamenya imyitwarire ye, ukamenya n'uburyo ki wahinduka, ariko ugahindukamo umuntu mwiza. Nizere ko ino video yagufashije, usharinge no ku nshuti zawe, video zo nakagaruka. Thank you so much.